Samweli wa mbere igice cya 17. Bukeye Abafilisitiya bateranya ingabo zabo kurwana, baziteraniriza isoko y'i Buyuda, bagerereza kuri Efesidamimu hagati y'isoko na Azeka. Sawuli n'Abisirayeli nabo baraterana bagerereza mu kibaya cya Ela, birema inteko kurwana n'Abafilisitiya. Abafilisitiya bahagarara ku musozi wo hakurya, Abisirayeli ko hakuno, hagati yabo hari ikibaya. Bukeye mu rugerero rw'Abafilisitiya havamo intwari yitwa Goliyati w'i Gati. Ikirere cye cyari mikono 6 n'intambwe 1 y'intoki. Yari yambaye ingofero y'umuringa ku mutwe n'ikoti riboheshejwe iminyururu, kuremera kwabyo kwari shekeli z'umuringa 5,000. Ku maguru yari yambaye ibyuma bikingira imirundi kandi anigirije agacumu k'umuringa mu bitugu. Uruti rw'icumu rye rwari rumeze nk'igiti kiboherwaho imyenda, kuremera kw'ikigembe cyabyo kwari shekeli z'ibyuma 600, kandi uwamutwazaga ingabo yamujyaga imbere. Araza arahagarara akomera ingabo za Isirayeli ati, kuza kuremera urugamba aho mwabitewe n'iki? Mbese sindi Umufilisitiya, namwe nimuri abagaragu ba Sawuli? Ngaho nimwihitemo umugabo amanuka nsange, nabasha kundwanya akanyica tuzaba abagaragu banyu, ariko nimunesha nkamwica nimwe muzaba abagaragu bacu mudukorere. Umufilisitiya arongera aravuga ati, suzuguye ingabo za Isirayeli uyu munsi, nimumpe umugabo turwane twembi. Sawuli n'Abisirayeli bose bumvise ayo magambo y'Umufilisitiya bariheba, baratinya cyane. Kandi Dawidi yari umwana wa wa munyefurati w'i Betelehemu y'i Buyuda witwaga Yesayi, kandi Yesayi uwo yari afite abahungu 8. Ku ngoma ya Sawuli yari ageze mu zabukuru. Abahungu bakuru 3 ba Yesayi bari baratabaranye na Sawuli. Amazina y'abo bahungu be 3 batabaye, uw'imfura ni Eliyabu, uw'ubuheta ni Abinadabu, uwa 3 ni Shamu. Dawidi yari umuhererezi, kandi bakuru be uko ari 3 bari baratabaranye na Sawuli. Ariko Dawidi yajyaga acuragana kwa Sawuli aragira intama za se i Betelehemu. Nuko Umufilisitiya uko bukeye n'uko bwije akabasatira, agenza atyo iminsi 40 yigaraganza. Bukeye Yesayi abwira umuhungu we Dawidi ati, gemurira bakuru bawe efa imwe y'ingano zikaranze n'aya marobe y'imitsima 10, wihute ubishyire bakuru bawe mu rugerero, kandi ushyire umutware w'igihumbi barimo amasoro 10 y'amavuta y'igishwamwaka. Urebe bakuru bawe uko bameze, maze unzanire inkuru zabo zimvaho. Kandi Sawuli nabo n'Abisirayeli bose bari mu kibaya cya Ela barwana n'Abafilisitiya. Nuko Dawidi azinduka kare mu gitondo asigira umwungeri intama ze, yenda ibyo bintu aragenda nk'uko Yesayi yamutegetse, arasukira aho bakikije amagare, aho ingabo zahigiraga zigiye kurwana. Nuko Abisirayeli n'Abafilisitiya birema ingamba, urugamba rwerekerana n'urundi. Maze Dawidi abitsa umurinzi w'ibintu umutwaro we, aravuduka ajya mu ngabo aramutsa bakuru be. Akiganira nabo, muri ako kanya ya ntwari y'Umufilisitiya w'i Gati witwaga Goliyati asohoka mu ngabo z'Abafilisitiya, atangira kwiyamirira nk'uko asanzwe. Dawidi arabyumva. Abisirayeli bose bamurabutswe bashya ubwoba baramuhunga. Abisirayeli baravuga bati, aho mubona uriya mugabo uzamutse, ni ukuri azanywe no gusuzugura Isirayeli. Umuntu uri bumwice, umwami azamugororera ubutunzi bwinshi, amushyingira umukobwa we, kandi azaha inzu ya se umudendezo muri Isirayeli. Maze Dawidi avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati, uzica uwo Mufilisitiya agakuraho Isirayeli igitutsi, bazamugororera bate? Mbese uwo Mufilisitiya utakebwe usuzugura ingabo z'Imana ihoraho ni muntu ki? Abantu baramusubiza bati, uko niko bazagororera umuntu uzamwica. Maze Eliyabu mukuru we w'imfura ya se yumvise Dawidi avugana n'abo bantu, uburakari buramuzabiranya, aramubaza ati, wazanywe n'iki? Mbese bwa butama busigende mu butayu? Nzi ubwibone bwawe n'agasuzuguro ko mu mutima wawe, kuko wazanywe no kureba intambara. Dawidi aramusubiza ati, mbese ngize nte? Aho nta yindi mpamvu. Amutera umugongo yerekera undi, nawe amubaza bene ibyo. Abantu bamusubiza batyo nk'ubwa mbere. Ayo magambo bumvise Dawidi avuga bayashingirana kwa Sawuli, abyumvise aramutumira. Dawidi abwira Sawuli ati, ntihagire ukurwa umutima nawe, umugaragu wawe ngiye kurwana n'uwo Mufilisitiya. Sawuli asubiza Dawidi ati, ntiwashobora gutera Umufilisitiya ngo umurwanye, kuko ukiri umusore w'umugenda, kandi we ni umugabo wamenyereye kurwana uhereye mu busore bwe. Dawidi asubiza Sawuli ati, umugaragu wawe naragiraga intama za data, iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubu zigakura umwana w'intama mu mukumbi,
narahubukaga nkayikubita nkayiyambura mu kanwa kayo yamvumbukana nkayicakira kananwa nkayivutagura nkayica. Nuko ubwo umugaragu wawe yishe intare n'idubu, uwo Mufilisiti utakebwe azafa nk'imwe muri zo, kuko yasuzuguye ingabo z'Imana ihoraho. Dawidi arongera aravuga ati, Uwiteka wandokoye mu nzara z'intare n'idubu azankiza no mu maboko y'uwo Mufilisiti. Nuko Sawuli abwira Dawidi ati, ngaho genda Uwiteka abane nawe. Maze Sawuli yambika Dawidi imyambaro ye n'ingofero y'umuringa ku mutwe, amwambika n'ikoti ribuheshejwe iminyururu. Dawidi ahera ko yambara inkota ku myambaro ye, agerageza kugenda kuko yari atarayigeramo. Dawidi abwira Sawuli ati, simbasha kujyana ibi kuko ntabimenyereye. Nuko Dawidi arabyiyambura, ahera ko asingira inkoni arayigitwaza, yitoraniriza amabuye ngo 5 mu kagezi ayashyira mu ruhago rw'imvumba y'abashumba yari afite, kandi yari afite umuhumetso mu ntoki. Nuko yegera Umufilisiti. Umufilisiti nawe araza asatira Dawidi umutwaje ingabo amurangaje imbere. Umufilisitiya aza kibaguza abona Dawidi, aramusuzugura kuko yari umusore w'umugenda w'inzobe w'uburanga. Nuko Umufilisitiya abaza Dawidi ati, kunteranya inkoni, mbese ugira ngo ndimbwa? Umufilisitiya ahera ko akwena Dawidi mu izina ry'Imana ze. Umufilisitiya abwira Dawidi ati, ngwino nkubagire ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba. Dawidi abwira Umufilisitiya ati, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko ngiyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye. Uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice nguce igihanga, kandi ndagaburira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba intumbi z'ingabo z'Abafilisiti, kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isirayeli harimo Imana, kandi ngo iri teraniro ryose rimenye ko Uwiteka adakirisha inkota cyangwa icumu, kuko intambara ari iy'Uwiteka kandi ari we uzabatugabiza. Nuko Umufilisitiya ava aho yari ari aza guhura na Dawidi. Dawidi ahuta yiruka yerekeye ingabo zabo ngo ahure n'Umufilisitiya. Dawidi akabakaba mu mvumba ye, akuramo ibuye ararirerekera, arikocora Umufilisitiya mu ruhanga ririgitamo, ikubita hasi yubamye. Uko niko Dawidi yahangujije Umufilisitiya ibuye ry'umuhumetso, aramunesha aramwica, kandi nta nkota Dawidi yari yitwaje. Dawidi aravuduka amuhagarara hejuru asingira inkota ye, ayikura mu rwubati rwayo aramuhorahoza rwose ayimucisha igihanga. Nuko Abafilisitiya babonye intwari yabo ipfuye bariruka, maze Abisirayeli n'Abayuda bahaguruka bitera hejuru, bagerekana Abafilisitiya babageza i Gati no ku marembo ya Ekuroni, kandi Abafilisitiya b'inkomere bagwa ku nzira i Gisharayimu bagera i Gati na Ekuroni. Abisirayeli baherako barekeraho kwirukana Abafilisitiya, baragaruka basahura urugerero rwabo. Maze Dawidi yenda igihanga cy'Umufilisitiya akijyana i Yerusalemu, ariko intwaro ze azibika mu ihema rye. Ubwo Sawuli yarebaga Dawidi agiye kurwana n'Umufilisitiya, yabajije Abuneri umugaba w'ingabo ze ati, harya uriya muhungu ni mwene nde Abuneri? Nawe aramusubiza ati, mba ntuma utabaho nyagasani nkamumenya. Umwami aravuga ati, baza se w'uwo muhungu uwo ari we. Hanyuma Dawidi atabarutse amaze kwica Umufilisitiya, Abuneri amuzanira Sawuli afite igihanga cy'Umufilisitiya mu kuboko. Sawuli aramubaza ati, harya uri mwene nde wa muhungu we? Dawidi aramusubiza ati, ndi umwana w'umugaragu wawe Yesayi w'i Betelehemu. Samweli wa mbere igice cya 18. Nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, umutima wa Yonatani uherako ubagati gakubiranye n'uwa Dawidi, kandi Yonatani akamukunda nk'uko yikunda. Maze uwo munsi Sawuli ajyana Dawidi we, ntiyamukundira gusubira kwa Sukundi. Bukeye Yonatani na Dawidi basezerana isezerano, kuko yari yamukunze nk'uko yikunze. Yonatani yijishuramo umwitero we yari yiteye awuha Dawidi, n'umwambaro we ndetse n'inkota ye n'umuheto we n'umukandara we. Nuko Dawidi akajya ajya aho Sawuli yamutumaga hose akitonda. Sawuli amugira umutware w'ingabo ze, abantu bose barabyishimira ndetse n'abagaragu ba Sawuli. Nuko mu itabaruka ryabo Dawidi agaruka amaze kwica Abafilisitiya, abagore bava mu midugudu ya Isirayeli yose baririmba babyina, baza gusanganira umwami Sawuli bafite ishako n'inanga z'imirya 3 banezerewe. Muri iryo singiza abagore barikiranya bati, Sawuli yishe ibihumbi, Dawidi yica inzovu. Sawuli abyumvise ararakara cyane, ababazwa n'iryo jambo aravuga ati, Dawidi bamubazeho inzovu naho njye bambazeho ibihumbi gusa.
none se ashigaje iki kandi keretse ubwami? Uhereye uwo munsi Sawuli akajya areba Dawidi ijisho ribi. Bukeye umwuka mubi uva ku mana ahanga kuri Sawuli cyane, asaragurukira mu kirambi cy'inzu ye. Dawidi ahera ko acuranga nk'uko asanzwe akora iminsi yose, kandi Sawuli yari afite icumu mu ntoki. Sawuli ahera ko atera icumu yibwira ko yahamye Dawidi ikamushita mu rusika. Dawidi yizibukira kabiri amuri imbere. Nuko Sawuli atinya Dawidi kuko Uwiteka yari kumwe nawe, kandi akaba atandukanye na Sawuli. Nicyo cyatumye Sawuli amwivanaho akamugira umutware w'ingabo 1000, Dawidi akajya atabarana nazo bagatabarukana. Dawidi akajya yitonda mu byo yakoraga byose, kandi Uwiteka yari kumwe nawe. Nuko Sawuli abonye ko akiranuka rwose mu byo akora aramutinya. Ariko Abisirayeli n'Abayuda bose bakundaga Dawidi kuko yajyaga atabarana nabo bagatabarukana. Bukeye Sawuli abwira Dawidi ati, "Nguyu umukobwa wanjye mukuru Merabu, nzamugushyingira. Ariko rero ujye umbera intwari urwane intambara z'Uwiteka." Kuko Sawuli yibwiraga ati iye kuzangwaho ahubwo azagwe ku Bafilisitiya. Ariko Dawidi abwira Sawuli ati, "Nanjye kuba umukwe w'umwami ndinde, kandi ubugingo bwanjye ni iki cyangwa inzu ya data mu Bisirayeli?" Ariko igihe gisohoye Merabu mwene Sawuli yari akwiriye gushyingirwa Dawidi, bamushyingira Aduriyeli umumeholati aramurongora. Hanyuma Mikali umukobwa wa Sawuli abenguka Dawidi, babibwira Sawuli arabyishimira. Aravuga ati, "Nzamumuha amubere umutego bitume agwa ku Bafilisitiya." Nicyo cyatumye Sawuli abwira Dawidi ubwa kabiri ati, "Uyu munsi uraba umukwe wanjye." Ariko Sawuli abwira abagaragu be ati, "Mujye inama na Dawidi rwihishwa, mumubwire muti, umva umwami arakwishimira kandi abagaragu be bose baragukunda, none ube umukwe w'umwami." Nuko abagaragu ba Sawuli bongorera Dawidi ayo magambo. Dawidi aravuga ati, "Mugira ngo biroroshye kuba umukwe w'umwami kandi ndi umwana w'umukene w'insuzugurwa." Hanyuma abagaragu ba Sawuli bamubwira uko Dawidi yavuze. Sawuli aravuga ati, "Muzabwire Dawidi muti, umwami ntashaka inkwano keretse ibinyita 100 bikebwe ku Bafilisitiya ngo ahore inzigo abanzi be." Ariko Sawuli yibwiraga ko bizatuma yicwa n'Abafilisitiya. Nuko abagaragu be bamaze kubwira Dawidi ayo magambo, Dawidi yishimira cyane kuba umukwe w'umwami. Igihe kitaragira Dawidi arahaguruka ajyana ingabo ze yica mu Bafilisitiya abantu 200. Nuko Dawidi atabarukana bya binyita babishyira umwami umubare wabyo wose kugira ngo abe umukwe w'umwami. Sawuli ahera ko amushyingira umukobwa w'Imikali. Sawuli abibonye amenya ko Uwiteka ari kumwe na Dawidi, kandi Mikali umukobwa wa Sawuli yakundaga Dawidi. Nuko Sawuli arushaho gutinya Dawidi, ahinduka umwanzi we iteka ryose. Bukeye abatware b'Abafilisitiya baratabara, kandi iyo batabaraga Dawidi yaritondaga akarusha abagaragu ba Sawuli bose, bituma izina rye riba ikirangirire.